abandi urabaza baba mu bihugu by'abaturanyi bafashe imbunda ngo bashaka kurwanya kurwana ngo bakureho ubutegetsi mu gihugu twariyubatse nora mu bintu byinshi bumvikane buke urabizi ugiye kureba mu myaka turangiza mirongo igihumbi kimwe magana icyenda mirongo icyenda tugeze muri za gatanu gatandatu icyenda na karindwi n'umunani n'icyenda basatira ibihumbi bibiri na rimwe na kabiri uko twagiye tugenda tugana ibibiri na cumi ibihumbi bibiri na cumi twari dufitemo abubaka n'abasenyi kwa kundi navugaga umuntu azamuka ava mu cyobo hari abo mwarimu uri kumwe nabo muri icyo cyobo bo bagakurura bamanura hasi bagira ngo twese twibere muri icyo cyobo ubona nk'umuntu urira igiti afite uri hasi ufashe amaguru amukururamo amugarura hasi buriya niko twavuye muri icyo cyobo niko twazamutse abantu bamwe barazamukaga ibyo kandi byatumye abantu bakoresha imbaraga nyinshi cyane iyo uzamuka undi agukurura agusubiza inyuma ukoresha imbaraga inshuro ebyiri eshatu cyangwa enye bagomba gukoresha ubundi ntawe ugukurura twari dufite rero abo bantu bakurura baganisha hasi ubu ni ukuvuga ngo basenya turabazi mwese twarabanye batubayemo turabazi bake bari hano muri bo abenshi muri abo baragiye bafashe inzira barigendera ariko aho bagiye hose nta n'umwe rutoki umeze neza kurusha uko yagiye nta n'umwe rutoki niba hari uwo muzi muzambwire nta n'umwe byahiriye bamwe bari abaminisitiri abandi bari abayobozi b'ingabo ba generali witwa generali ukuntu aba ari muremereye generali ariko muri abo bose n'uwagiye akora akazi k'ubushoferi yageze hanze arakabura wagiye ari umwarimu yageze hanze abura aho yigisha urumva wari umuminisitiri nkaho yajya kubona ba minisitiri handi n'uwari umujenerali ntaho yabibona handi abo nicyo naze mvuga ubusumbane
muri politiki cyangwa mu mibereho ku isi. Abantu bameze batyo bageze hanze babura icyo bakora bijya hasi kurusha uko bari bameze bari hano. Kugira ngo bajye hanze babone n'icumbi cyangwa babone ubagaburira, bafite inkuru y'ibinyoma batanga ijyanye n'isuku imeze, bakajya hanze ibihugu byo mu Burayi bitwa ngo biteye imbere, yitwa ngo bifite demokarasi, yitwa ngo bifite uburenganzira bwa muntu, bakagenda batwaye inkuru ivuga ngo aho bari bari mu Rwanda nibyo barwaniraga, u Rwanda rutagira ibyo byose. Ariko kubera ko mu Rwanda bibuze, n'abanyarwanda bari mu Rwanda n'abayobora ibyo batabishaka nibo bahunze baje aho ibyo ngibyo byose bicurirwa, ubwigenge bucurirwa hanze mu bakize, demokarasi icurirwa hanze n'ibindi. So baraje rero abo basanze abo banyiri ibyo bihugu ntihagire ubabaza atari ko uvuye hariya n'ibyo warwaniraga urahasize uje hano uje ngo tugire dute, dusangire ibyacu dufite. Icyo gihe kivamo kubera uko isiteye ni ukuvuga ngo ubwo muri abantu bateye murya tugiye gukorana namwe tubasubizeyo muhindure hariya muvuye bamere nkatwe. Mu Rwanda rero byaranze nabo bose aho bari hose n'ubu byari bamwe mubona birwa basakuza, abo bababeshye ngo bazabasubizayo cyangwa barabafasha ntacyo babafashije, kuko bameze kwa kundi navugaga kuri hanyuma y'uko bavuye hano. Cya kabiri icyo babafashije ni ugutera indirimbo nk'iyo bariya batera badutuka. Ariko nabyo murabizi, nimumbwire wishwe n'ibitutsi ninde, ibitutsi ntibyica ahubwo hica ibinyoma, hica inzara bafite. Ariko ntabwo bivuze ko batagerageje kubafasha, kubera ko bafata ibyo bavuga izina ribi batwita, noneho kuko bagashaka kuri duhamya. Icyatumye bidakora ni iki? Nicyo nashaka kugeraho nanyuze inzira ndende. Icyatumye bidakora nimwe n'abanyarwanda, abanyarwanda bazi ukuri, abanyarwanda bazi aho bavuye, n'icyahagejeje. Abanyarwanda bazi aho bageze,
abanyarwanda bazaho bashaka kujya. Ariko no n'abanyarwanda babazi bazabo ngabo. Amazina yabo uko muyazi yose abanyarwanda barabazi. Barazi ngo kanaka na kanaka na kanaka, birirwa batukana, birirwa babeshya, birirwa bagira bati mu izina rya demokarasi, mu izina rya bimeze gute. Barabazi, bazi kwabo ngabo. Usibye n'ibyo, ubundi bikomeye kugeraho nta n'ikindi bageraho, nta n'ikindi. Bakagerageza inzira yo gutera umutekano muke, bakagerageza inzira yo kunyura mu binyamakuru, mu radiyo, mu interineti, ibintu uko umuntu asigaye yigira cyo akikorera icyo ashatse. Ariko igituma ibyo byose mvuga bidahindura ngo bisubize inyuma ubuzima bw'abanyarwanda, nibyo navugaga. Abanyarwanda b'ibyo benshi barabirenze hafi bose. Barareba igihugu cyabo. Abanyarwanda bashaka kuba Abanyarwanda, bashaka kugira uburenganzira nk'ubw'abandi bafite. Kuki nagira ushaka kumvugira wo hanze cyangwa kumbwira ibyo ngomba gukora? Iyo myumvire imaze niyo yashinze imizi, niyo ituma umutekano w'igihugu cyacu udahungabana. Naba bandi urabazi ababa mu bihugu by'abaturanyi bafashe imbunda ngo barashaka kurwanya, kurwana ngo bakureho ubutegetsi, ngo babaza n'ubwabo. Muri abo ngabo hasigaye imbarwa. Abandi bose babigerageje, dufite factory izine bajyamo ikabashyiraho bagomba kujya. Iyo zine factory ubona bamwe twahoze tugira ni RDF, ni National Police, ni umutekano. Ariko abo bajya kwitabazwa, abaturage bakoze akazi kanini cyane. Abaturage nibo babanza, nibo murongo wa mbere, nibo banza kumenya abo bantu ndetse bagahangana nabo, abandi bakabohereza kuri izo nzego zindi. Hanyuma u Rwanda rero abaturage, inzego z'ubuyobozi bayobora, izindi nzego zose z'umutekano zikorana nabo, kwibwira ko bari hanze, bari hano, hehe, bagera batya bagahindura ibintu uko babyifuza, byo n'ukwanga kumva ukuri gusa, naho barabwiwe bihagije kandi bamaze no kubona n'ingero nyinshi. Uwashaka yacisha make, tukabana neza, tugatera imbere. Kuri ibi bya politiki simbitindaho, ubwo ibibazo bifite bituruka hanze bazajya bigera hano birangizwe n'abanyarwanda ku buryo bworoshye, simbitindaho. Iby'ubukungu nabwo bwagiye bwubakwa neza kugeza igihe rwose n'ubu kandi burongera burasubira ku murongo. Usibye noneho
iriya coronavirus yaje yateye isi hose noneho yagera ku bihugu bikiyubaka nk'ibyacu ikazahaza abantu ikazahaza ubukungu nk'uko mubizi biriya byose tugerageza gukora kugira ngo abantu bacu bakomeze bagire umutekano w'ubuzima ibyo ariko ubu ibintu bigenda bisubira mu buryo ikongera igaturuka hirya igaturuka mu baturanyi igaturuka he iyo virusi ka ariko iteka ni uguhora twiteguye guhangana nayo kugira ngo ubukungu bwacu nabwo bushobore gutera imbere iby'umutekano najyanye hamwe na biriya bya politiki sindi bwongere kubitindaho umutekano uva muri ibyo byombi ya politiki nziza ubukungu bwiza hanyuma n'uburyo bwo kubaka umutekano wundi ushingiye kuri ibyo ngibyo ibyo navuga ko tembere ariko icyo nifuza kuvuga rero maze kubasobanurira ibyagiyeyo ni ibikorwa noneho bya buri munsi kuri buri wese kuvuga ngo wowe aho uri hose waba uri muto utarubaka cyangwa se uri mukuru ufite umuryango cyangwa twese uturaha buri muntu yibaza uruhare rwe kwiriye kwibaza uruhare rwe yewe ntango umusanzu wanjye nte ku giti cyanjye mu byo nikorera mu nzego za leta ziriho dukoreramo mu zindi nzego izo arizo zose ntanga umusanzu ki nte buzuzanya n'abandi gute